barabizi cyane. Abana baraza gusobanukirwa umuganura ni iki. Intore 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 Sibyo hari akantu Mukamana yavuze ngo haba amarushanwa noneho reka turushaniriza hamwe twese bigendere rimwe sibyo nizeye ko hari abari kubitunganya bya bihekane byose mu biragenda neza intore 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 aho intore za karenge nari kuri mu muryango ubunyuro twazanye abantu bose bazanye mu muryango aho ibiro bikizwa ku itariki ya kangahe niyo mpamvu turi hano uyu munsi rero twagira umugisha wo kubana n'abashyitsi batandukanye ariko mbere y'ibyo reka mbanze nakire abayobozi ntabwo ndi bubakire bose guhujyana imbere guhujya imbere gufata ayo mamera n'intu ajya ni amamesa n'intenge muhujye kuzifata iminota mirongo itatu n'itanu mirongo itatu n'itandatu nabyo wabereka ariko nta kibazo ukwereka ko harimo abantu bari ntabwo wagaragara munsi yaho hari n'abandi abayobozi b'amasibo uwitabire wese ahari azamura akaboko amashyi menshi ku bayobozi b'amasibo reka twakire perezida w'inama njyanama y'akagari ka karenge arakoze cyane ndetse n'abandi banyacyubahiro bose bari hano turabakiriye reka twakire n'umuntu uvuze kuduha ikiganiro nawe ahaguruke kugira ngo mumubone naza kuba ari ugutuma utamubona mu izina rya mudugudu arakoze cyane n'ahaguruke reka twakire abantu bakomeye cyane abanyamadini baba badusuye hano bari hano bahagurukira aho bari bayobora amadini n'amatorero isilamu n'andi matorero n'abandi bose badukete bahagurutse nta kibazo cyane urumva ko dushyigikiwe tugoswe n'umwuka w'imana sibyo reka rero muri uyu mwanya ubundi nanjye mwaje mu nyakira naza kuvuga abandi nkiyibagirwa reka twakire umuyobozi w'umurenge wungirije ajye ahaguruke abasuhuze ntabwo tubuze kubana umwanya muremure cyane ariko ibintu byo birakomeza